nagiye kwiyahura mu bukarani nyine wese urabona mbishoboye imyaka 43 uko kumuzigo unyituyeho nahita mfuretse ko nta nubomba nabonye nk'ubu muri iyi minsi ni danje bimeze nabi kugira ngo mbone n'igihumbi nahanyagasana kandi bampaye ayo mafaranga yanjye nashaka n'ikintu nyacuruza muke niyo nakwishyura umwana gucuruza nk'abyihorera n'ubundi sindiho neza mu gahinda kenshi uyu mubyeyi wo mu murenge wa Gitega ngo kuri ubu ngubu ahangayikijwe n'ikibazo cy'imibereho dore ko ari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ngaho yahoze akora akazi ko kurara irondo akaza kwirukanwa ku cyo yita kagambane yakorewe ngo dore icyo bamukekagaho kugira ngo bafate umwanzuro wo kumwirukana cyatumye banyirukana mu irondo ni umugabo witwa Regisi wanyirukanishije avuga ngo ninjoro ngo hari umugabo turarana w'umunyerondo ngo ntidukora akazi ngo nkajya kumuraza mu rugo shaka ahita anyirukana we na Regisi Munyaneza yari Gitifu icyo gihe kuri ubu ngubu avuga ko ngo yagiye kwiyahuza kuba umukarani ngo nabyo atabibashije icyo atabaza kugira ngo abe yabasha guhabwa amafaranga ye angana n'ibihumbi 600 yakoreye mu gihe yakoraga akazi k'irondo ngaho kuyishyurwa ngo agakomeza gusiragizwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bufatanyije n'umurenge wa Gitega ikibazo mfite nakoreye akagari ka kabahiza indara irondo amezi 3 n'igice ya mbere ntibayampa ariko impamvu batayampaye nari ntarabona konti ubwo muri uko kutampaho mboneye konti ntibampemba ahubwo bahera icyo gihe mboneye konti ayo ngayo ntibayampa ayo hashize igihe baranyirukana banyirukanye njya kwishyuza amafaranga ayo banyambuye 500 najya ku murenge bakanyohereza ku karere najya ku karere bakangarura ku murenge baransiragiza kugeza ubwo ncitse intege nanone ikindi mba mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe nta nkunga yabo mbona ntibatuma nkora muri VUP imbaho gutyo abana kwiga babaye babihagaritse mfite umwana wiga ikaduha ariko ubona mbuze minerivare kugira ngo rero munkorere ubuvugizi dore ko nabona amafaranga yanjye nishyurira umwana nishyure n'inzu mbamo amafaranga nishyuza n'ibihumbi 500 by'amezi 3 n'igice inzu mbamo nyikodesha 25,000 ku kwezi umwana aho yiga mwishyura 85,000 ku kwezi ku gihembwe kandi singira umuterankunga n'umwe naho najyaga njya kuyapagasa nkikorera umuzigo ntawushoboye akazi karabuze ubu byangoye nagiye kwiyahura mu bukarani nyine wese urabona mbishoboye imyaka 43 uko kumuzigo unyituyeho nahita mfuretse ko nta nubomba nabonye nk'ubu muri iyi minsi ni danje bimeze nabi kugira ngo mbone n'igihumbi nahanyagasana kandi bampaye ayo mafaranga yanjye nashaka n'ikintu nyacuruza muke niyo nakwishyura umwana gucuruza nk'abyihorera n'ubundi sindiho neza Mugambira Etienne ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega ku murongo wa telefone yadutangarije ko kino kibazo bagiye kugikurikirana ngo kubera yuko nyuma y'imyaka 6 itambutse atapfa kuba kize urumva na umunyerondo uvuga ko yakoze mu irondo hashize iminsi wenda ubumbereye kubakora ubu ngubu babona ibyo bagomba kandi bakabibonera abo uvuga ko yakoze mu gihe cya Gabriel yabaye muri Gitega nko mu 2017 n'ibindi biragoye kugira ngo umuntu yemeze yuko abo bantu batabonye ibyo tubagomba yagera ku murenge tukareba neza koko yuko atigeze abona ako gahimbaza mutsike ukanakurikirana n'impamvu atakabona ngo naho kuba umwana yaravanywe mu ishuri umva inama ubuyobozi bwamugiriye ntabwo byaba ari byo kuko tuvuga ko abana bose bagomba kujya ku ishuri ubu icyo twamugiraho inama ahubwo abana bohereze ku ishuri tuvugana n'ubuyobozi bw'ishuri kugira ngo babashe gufasha abo bana bajye kwiga usibye kuba ari uyu ukora akazi k'irondo wirukanywe katobora akavuga ko yambuwe n'abarimo gukora akazi k'irondo kuri ubu barimo kurira yo kwarika mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali aho bavuga ko bahembwa amafaranga y'intica ntikize ndetse ntazira igihe ibyo bavuga ko ubuzima bwabo bugenda burushaho kujya mu kaga bagasaba ko bakagombye gutekerezwaho umushahara wabo ukaba wazamurwa ikindi bakajya bawubonera ku gihe mu rwego rwo kwiteza imbere yabo ndetse n'imiryango yabo BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pap
Aba ni bamwe baturage baturiye urwunge rw'amashuri rwa Mburabuturo ishuri herere mu karere ka Kicukiro bavuga ko ngo bateye impungenge kuri bamwe mu banyeshuri batoroka ishuri mu gihe cy'amasomo aho ngo baba bagaragara mu makorodoro ku mazu ari hafi y'iri shuri banywa inzoga ngo ibintu biteye inkeke ku burezi n'ubuzima bw'abo bana. Bamwe baba bari kunywa amatabi, abandi baba bari kunywa izi nzoga zo mu bicupa nyine tutasobanukiwe ngo ni ibiki. Gira tukabona bamwe bavuye mu ishuri biruka bakaza kugura ibintu. Ese barimo babone baba bahaye uruhushya tukabyibaza nyine bikaducaga. Barimo barakatakata ukajya kubona nk'umwana w'umusore wa 14, 16 cyangwa se ukabona 12 ukabona afite akantu muri amvirope ukayakubona akanashyize ku munwa se cyangwa se ukabona afite agacupa k'amazi. Kagira ngo ni amazi ariko wamubona nyine ukabona nk'umuntu nyine wasinze kibaza se nimba umuntu anywa amazi ari gusindira iki ko bamwe na bamwe tubabona bambaye inifomo bamwe na bamwe ni Mburabuturo tubyeye gukura abona ikigo kiba kigaha abana benshi mu ishuri ari nk'ukuntu abana batoya bajya muri bureke iyo bagiye muri bureke bamwe bakuru nabo batuma b'abana batonya abatabashije gusohoka abatinye nyine batuma abana batoye naho abigize gutoroka nyine ari naburira urupango usanga bari kunywera hano hari n'igihe bajya bazana nk'ibintu kwana babitaye hano nk'imbere y'umuryango nyine ukabona birabangamye amacupa burya ntabwo bakishimira kubona abana bangika cyangwa banywa ibiyobyabwenge ibyo ni ibintu biba bibabaje ibyo ni ibintu byumvikana warede ndafite hari icyo umuntu yakora kugira ngo ibyo bintu bicike cyangwa bive mu rubyiruko ndaba ari iby'agaciro kuko uburyo urubyiruko ejo hazaza niho ruba rushingiye ariko ibyo bintu kugira ngo umuntu abirwanye no kugira ngo arwane nabyo birangire umuntu abura inzira yabicishamo mu buryo runaka ariko nta kidashoboka abantu barwanye nabyo burya byanarangira bigashoboka bikava mu nzira abaturage bakomeza bagaragaza ko ibyo bizateza gutsindwa mu ishuri no kugira imikurire mibi kuri abo bana aho basaba ko harebwe ngo cyakorwa ngo igiti kigororwe kikiri gito ngaruka kuri ibyo biyobyabwenge abo bana banywa bazatsindwa mu ishuri bazagira imikurire mibi bazakura ari ibyihebe ari ibyigenge bumva yuko aribo nyine bagomba gukora icyo bashaka yenda kugendera mu murongo bashaka kuko nta burere bundi bigeze bahabwa n'ababyeyi ababyeyi baterera iyo ataba abana bari ku ishuri barimo bazabakurikirana ingaruka zivuye ku bibazo bw'inye ziba nyinshi kuko ni hahandi usanga ntago bakize ngo bikunde ejo hazaza mbega bapfuye icyo ni ikintu cyumvikana ko ntago wajya mu biyobyabwenge ngo wige ishuri bikunde ntago wajya mu biyobyabwenge ngo ibyo ukora bive mu bigende neza biba bipfuye byakunda bitakunda ntabwo umwana wagiye mu biyobyabwenge aba agishobotse ntabwo bacyumvira ababyeyi abari mu ngeso nyine kuko aribwo ariho biba byamuganishije ingamba mbona bakora leta yadushyigikira yashyigikira ababyeyi ikaba yashyigikira ikaba yabakangurira kuba bakunda ishuri kurenza gukunda ibiyobyabwenge ikaba yashyiramo imbaraga polisi y'u Rwanda ikashyiramo imbaraga ikabahwitura ku murongo wa telefone twavuganye na Sindayigaya Matias umuyobozi w'ishuri rw'urwunge rw'amashuri rwa Mburabuturo avuga ko abaturiye ishuri nabo bafite inshingano mu kubafasha kurera ariho basabwa gutungira urutoki bene abo bana ubwo se aba babyeyi ahubwo babuze kuza kuba dutungira agatoki ngo babatwereke tubahane none babijyana he ubundi muri community ishuri ririmo ababyeyi n'abafatanyabikorwa b'ishuri umuntu abonye umwana yaba ari uwe cyangwa umuturanyi cyangwa atanamuzi ariko akabona afite iniforume ya ishuri runaka akabona hari ikibazo cyabaye ajya ku buyobozi bw'ishuri akababwira ati hari ikibazo kimeze gutya ahubwo mukurikirane umuyobozi w'ishuri ry'urwunge rwa Mburabuturo akomeza yemeza ko hari ikigiye gukorwa ngo bakumire bene iyo myitwarire mu bana iyo ibintu byavuzwe byanze bikunze ngo hari aho biba biri niba bihari rero tugomba gukurikirana tukamenya uburyo rero umunyeshuri asohoka abandi barimo biga ngo icyakora cyo yenda ubwo ndaje mvugane n'abarimu bakurikirane bajye bamenya ngo ese niba abanyeshuri bari kwiga hari umunyeshuri ubura udahari tuzabamenya abo bantu bakora ibyo bintu ibibaye mu gihe ababyeyi badahwema kugaragaza ko ngo urubyiruko rw'ubu narwo ngo rutoroshye ari uhasabwa ko inzego zitandukanye ngo zafatikanya mu kongera ireme ry'uburezi Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Na abaturage batuye mu kagari ka Kiyovu umurenge wa Ndego bavuga ko bafite ikibazo cyo kuba mu icura burindi ryo kutagira umuriro w'amashanyarazi nyamara hashize igihe kitari gito hashinzwe amapoto icyo bari barishimiye nyuma bagategereza ko bashyikirizwa umuriro bagaheba aho bahera basaba ubuvugizi dore ko inshuro nyinshi bagejeje iki kibazo ku bayobozi ntacyo bagikoraho ibi bikaba bikomeje kubasubiza inyuma mu iterambere cy'umuriro turagifite ntabwo nuko iwanje nta muriro uhari w'amashanyarazi n'abaturanyi banjye bamwe nabo bafite wagiye ugera agace kamwe gusa ahandi ntago wari watugeraho ubwo rero mana turifuza yuko rwose badushyiramo bashyiraho umwete natwe twabona uwo muriro ukatugeraho tukagerwa n'iterambere nk'uko abandi bayifite cyane umuriro utawufite nta kintu kigomba kuba cyagenda neza ari telefone ntubona umuriro n'ibindi n'ufite televiziyo nta ubasha kubona uwo muriro ngo urumva ko ukenewe cyane babangamiwe cyane umuriro w'amashanyarazi nk'ubu habaye ikibunda nta muriro ntabwo wacaginga telefoni abana bacu baba bafite za smartphone ntabwo babona umuriro ugasanga arayibitse kandi yenda yari afite serivisi yenda kuyikoreraho bamwe baba banazigiraho ntabone uko yiga ntabone serivisi zose akeneye ugasanga rero amashanyarazi aratubabaje amashanyarazi tunayabonye hari byinshi byakorwa hari abana biza iby'amashanyarazi baba bakeneye akazi ntako babona hari n'abakeneye kusudira ubu amashanyarazi ahaje twanabona n'abana bacu babona akazi bagasudira bakakora ibintu bakasya ku byuma by'imiriro ugasanga dufite umunezero mu bintu byose by'amashanyarazi none rero ntaje aca uruhande rumwe ahandi ntiyahagera ubwo leta itugiriye neza twese yaduha umuriro kuko iri shyamba twarihangayikiyemo cyane mu kumenya impamvu abo baturage bashingiwe amapoto ariko bakaba batabona umuriro ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yavuze ko hari gahunda zitandukanye zo kugeza ku baturage ibikorwa remezo n'umuriro urimo abizeza ko mu gihe cya vuba uri bo babagezeho iyo ugiye mu rwego rw'ingufu cyangwa se amashanyarazi mu karere kacu tugeze kuri 72 dushyira mu bikorwa iyo gahunda ya leta y'imyaka 7 tukaba twanavuga ko ibikorwa byo kwishyira mu bikorwa birimbanije ibyo byose rero ni gahunda y'akarere ariko tukaba twabwira abaturage tukabihanganisha tubabwira yuko iyi gahunda iri mu nzira kandi umuriro bagomba kubona nk'uko byateganijwe muri iyi gahunda y'imyaka 7 na DDS y'akarere nk'uko biri usibye ikibazo cy'umuriro abo baturage bagaragaza ko kibabangamiye uyu murenge wa Ndego bakaba bafite n'ikibazo cy'izuba rikunze kwibasira bigatera ikibazo cy'amapfa no kubura ibiribwa twashobora uburyo turimo hano tubayeho nabi kubw'izuba harabizuba ukabona aho bari bungira ukahabura wajya no mu nzu ukarisangamo Frigence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Kayonza mu murenge wa Ndego.